kwibuka. Nyuma y'iminota ingahe se ngutegereje? Ntutinde. I love you. I'm going to go to the house. Nshangiye mu nda inkoko cyane. Nta kibazo, reka tubwire bayidushyirireho. Melissa, Sandri, ibintu uri kumbwira urabizi neza, uriya ni Sheri wa Sara? Yego, ndabizi neza rwose ni Sheri we. Okay, tugiye. Melissa, kumbwe te mvugaye mu gihe inshuti yawe Sara? Are you okay? Yes. Are you sure? Hadani urimo.
Ese we ngugenda nabandi bana nibingibi rugo bakarugenda ubaca inyuma utwara abasheri babo. Kangubwire. Nago nagiye kumuterera wabo di. Wareka nka kwazi kibazo kimwe. Mbaza cyangwa umva imbere ugende. Wagumiwe bingana iki ku buryo ari kugenda utwara abasheri babandi. Kuki yanyezaniye? Kandi urumva warafata tugwe n'icyo ibara kuyizaniye. Njye ukigaragaza yansohokanye. Twabwirwa n'ishite niba atari bamwihamagariye. Ko mbizi neza ko utwo tugesha tugira nubwo turi inshuti nta tukubwira. Amubwire we Sonia yansohokanye. Kuki utaje gusohokana sa? Ko karebe. Hari ikingi kingo. Nakwade ngo wewe. Nubundi busore bw'inzobe barabumbwiye ko kareba gusa nako kamwawe nuko burya wirirwaga na Sara wirirwa umubeshya n'akana none wasohokanye kano gashinzi ngo ni Mary Sara nta soni cya mutima wagize kuba inzobe ubundi nta basore b'inzobe kireba bebe twigenda ibyifuzo yatinda hano gatoya akwereka ukuntu nako uyu munsi nari nasenze uretse n'ingaruka Sara yaraje nzakwereka ikintu nzahita amenya ububi bwa Soni aho bwereye namweretse uruhande rwiza rwose agira ngo ndi umuntu mwiza gusa azabona uruhande rwa Soni kumva kari agashinzi kanzamuriye isukari ku buryo udashobora kumva ndumva n'umutwe undi ewa kanahe ejo nzabakubwira sabaye.